Ariko sireka mbabaze yemwe ba. Ko naje kubasaba imirimo, naje kubasaba ngo muje murama n'amakariso rwose ngo amese. Mbese imyenda uyizanye? Ikibazo ngiraga ni Ga- God Jesus. Jewe nshinzwe Ibisa ni gufura ibiki kandi? ingutiya. Muzehe, ufite ikihe kibazo? Cyangwa se- Jewe ikibazo mfite Uyu nta muntu kindi. Sazi iki gisaya cyavuye he? Mumfataga nk'umuyaya kandi jewe ntabwo ndi umuyaya. Si ubundi ibintu nk'ibi byavuma. Uri nyir'urugo se? Uri nyir'urugo? Oya, byo kuba nyir'urugo sinabyo birimo. None se niba utari umuyaya, uri igiki hano? Aho kugira ngo nje munsuzugure, ndinde nagwengera ndi gufura amakariso. Taha iwawe. Ganyu. Subira iyo wavuye. Waje hano uvuga yuko uzi gufura ibintu byose, uzi kubikora. Nabizi, ariko ikibazo yemwa. None bisa n'ibiki? Oya, ikibazo mfite jewe. Injira. Ikibazo. Utari gukingura mu ngingo, urusaku ndi kumva hano n'urw'ibiki? Oya, ikibazo. Urusaza mwe mwazanye akazi ka runaniye. Bari gusakuza, babaye iki? Muraho neza. Urusaza mwazanye akazi ka runaniye. Muzehe, bite? Ni sawa. Ngandebera ukuntu ahita yicara, baraza wowe ugahita wicara. Mwegere hirya. Haguruka, garafurere, yicara, haguruka. Oya, mureka uyu musaza yicara. Mwagize ngo aransuzugura nka. Ariko bro, wajya ureka kudusuzuguza uyu musaza. Urahagurutse umusaza ngo. Heruka kwicara ku iyi ntebe cagihe uza unzaniye n'intuza na ka gasururu wanzaniye, dore nkageze mu rwagati. None se None intebe ziba Brother, niwe Hano ni iki? tugusuzuguza. Induru iri muri uru. Induru ihari, bari kumfurisha. Reba nawe, reba nawe, ni ukuri kw'Imana, reba ni Ahubwo se ukuri, boxer reba. naguhaye ngo uri buze kurepasa, wayirepasa? Dore Boxer. bro. Njye namuhaye. Imyenda namuhaye ayizanye uko kayimuhaye atayifuza. Ariko abana bantu mwapfuye mu mutwe. Muceceke. Oya, ni ukuri sister, nawe ndebera. Ngo twapfuye mu mutwe. Mureke mbabaze, muceceke mwese, muceceke mwese. Iyi myenda bari bariguhaye ngo uyimese? Usibye n'izo n'udukariso n'udusutiye. Uyu Imyenda none y'imbere. agasutiye k'uyu we kabagamo n'agahuyi, wagira ntago akamesaga. Nibyo byakuzanye, ugomba Icyo kubimenya. waje gukora. Ariko bro, wajya ureka. Mwinsekera, mwinsekera. Reba ukuntu bari kunseka, bari Muze, kundeba muze. nk'ikintu kitagira ubwenge, ikintu Muze. cy'ikiyaya. Muzehe, muzehe. Oya, Oya, nibyo uyu we ni yasabye. mwiza, uyu ni Muzehe. mwiza. Ibyo yasabye niba binaniwe. Ceceka, ceceka, ceceka. Usoje joro nkawe. Ceceka. Mureke brother tubwire. Muceceke, muzehe. Karamerata. Igendere. Karamerata. Sibyo? Eh. Igendere, ujye mu turimo, ganire na barumuna banjye n'imyenda uyijyane. Ariko babuze Nta kunsuzugura. kibazo, nta kibazo. Je mbakoreraga inkoko nkayibaha. Sura Gira umukozi amatwi se. se ko aricyo kibazo. Yuzuye nta Imyenda nubwo. yijyane, baraza Imyenda kuyimesa. yijyane. Ijyane, bo baraza N'amaragayo barambwiraga ngo ngahereze za mbwa zanyu. Ijyane, baraza Nta nubwo kuyimesa. bemeraga kondya n'utwijima. Eh, Wenda ubampanire. Ndagutumye. Nta kibazo. Baraza kuyimesa iyo myenda, ishyira hariya, baraza kuyimesa aba bakobwa. Arabaha banyu. Ndagutumye iyo hirya se. Kiriya gisaza ubundi. Ariko ntugabwire umusaza ungana kuriya ni mukubaha ku muntu Bare mukuru kabiri bigeze aho ngaho. mwacecetse. Uriya murengana na papa, ni umusaza mukuru. Munsobanurire uburyo. Papa se. Desanje, nawe, mwese munsobanurire ukuntu imyenda y'imbere yanyu mushobora kuyihereza umuntu w'umusaza uruta papa wanyu ngo ayibamesere. Nese si wowe mukozi dufite? Njye nawe namuhaye, ariko ntabwo ari byiza. Niyo mukozi mufite. Ariko niko kazi yasabye. Niko kazi yasabye. Cyane Agomba rwose. kugakora niba binaniwe. Hanyuma mukamusuzugura, mukamuhereza ibintu byose mubonye. Ntabwo Arabihemberwa. None se bro, twamusuzuye gute? Arabihemberwa. Ntabwo nshaka akavuyo habe na gato, nta kavuyo nkeneye. Muba mwiriwe mukora iki hano mwicaye ku buryo mushobora guhereza imyenda yanyu ngo ayibafurire, yatetse, yakoze Abana bagana yakoze amasuku? Erega niko kazi yaje asaba. Muzi neza hano umuntu aba avuye kugira ashake imibereho yayo. Mwamushigikiye, niba ananiwe ibintu agomba gutaha, nta mafaranga arya, none yaba yaririki. Ariko ufite imyaka ingahe sha? Ako Imyaka brother, ingahe? wowe kubera mama na papa badahari, Mushiki wawe bose umva ceceka, mushiki wawe kubwira ukuntu yavaga ku ishuri agahita amesa, akanakoropa, akanateka. Nkamesa, nkateka, bakumva ba mama Umurusha iki se wowe? nta byose nabirangiye. Ba mama sa ntabwo. Umurusha iki? Ibyo Ejo ntabyo bundi nta telefone yakuguriye? Yego, yarayinguriye. Ubu se none se umurusha iki? Umurusha amafaranga? Umurusha iki gituma ushobora kwicara aha ngaha uko wari uri mu biki se ubu? Baba bari muri telefone. Iyo telefone uba urimo ituma ushobora guhereza umwenda w'imbere wawe Umusaza nk'uriya noneho Ngabo mukamubwira umeze. nabi ngo iki gisaza, ngo ibiki, ngo ibiki, ngo. Ariko Nawe uzi ntabwo umwanzuro yoroshye tugiye uriya gufata? musaza, ntabwo muzi, ibaze ko aje Ukiruka none niba Ntabwo mwakizanye. Muceceke. Nawe ajya ashyiramo ibikabyo, ntabwo Muceceke. bamuhaye imyenda w'imbere. Muceceke. Uzi umwanzuro ubona usune? Ibintu bimaze kuduteza akavuyo. Umwanzuro tugiye gufata. Uriya musaza tugiye kumwirukana. Nuko nari ndi kubitekereza. Nibyo byiza. Ibyo bintu byose yakoraga. Ntawe ahubwo ntawe Nimwe mugiye kuzajya mubikora. Umusore ushoboye gushaka bagashaka ukiri mutoya wabikora. Muceceke. Murirukana umusaza muzana urukecuru. Atabanje yadusiganya. Muri musaza tugiye kumwirukana imirimo yose yakoraga. Bayigabane barahagije. Bayigabane. Nayikoraga ndi umwe none muri abantu bane. Sister yakoraga ari umwe. None mumaze kuba inkumi. Urumva? N'abasore muri abantu bane. Abantu bane b'abasore n'inkumi. Kuko nta mukozi nyine baba barashatse none yari kubi ibintu by'imiteto. Ariko umusore buriya yabikemura. Nta n'akazi kenshi rega kabaga gahari. Ese mwagiye mwumvira mukuru wanyu basi. Ababyeyi barabadusigiye ngo tubarere kandi turabaruta. Nta kindi kintu turi buvugane namwe nuko nguko bimeze. Niba mudashaka guhinduka ngo mujye mukora imirimo abandi bana. Ukubyumva? Mwese uwumva adashoboye kumesa abivuge. Njye simbishoboye. Ntabwo bishoboye. Ajyambara ibitameshe, ajyambara ibitamesha byambara bisubire. Nta kibazo, ujya wambara uko bizagenda nuko. Ikibazo cyo nta wundi mukozi shaka hano niyo na papa yampamagara. Ashaka undi mukozi. Azavemo AR azamu. Urabizi nawe ntagashyigikira ibi. Ndamuhamagara kandi umukozi ntabwo yashyigikira ibi bintu papa ndabizi neza. None se amafaranga mwamaga bazana undi mukozi. Ubwo ukunda uko tubyanzuye kanjye kwiruka. Ndaje mbapangira imirimo buri wese amenye ngo azajya akora iki. Sister nawe koko umva ngo nagiye ushaka reka nkubwire umusaza ungana kuriya. Uzi ko ndingutse hara ku gipangu nkumva induru muragutonganya umusaza abana nawe ntago yoroshye kudutonganya ibaze uburyo yarameze azanye imyenda akayimubita mutazana umukuye. Niba abantu bamuhaye imyenda mu gitondo ngo ayimese bikagera nimugoroba bataramesa papa yagutuka ugatinya umwanzuro ufashwe. Umva reka mbabwire uretse ajya yimesera imyenda ye ariko dupanga no guteka. Maze uramukoza mariki mwebwe babiri. Urukumva ntabwo nshaka ikintu uvuge ngo mugisubiremo ngo agire n'ubuntu bicacinga ngo ibiki n'ibiki. Iriya myenda muzajyanye mugende muyifure. Tubafurire mwese ntayo mfura. Iriya myenda muzajyanye nsohoke nsanga mwayifure. Tubafurire mwese. Ibyo ni ibintu byumvikana. Genda nta bindi bintu sindi kubabwira ibintu mukora. Jyana nayo ifite byo gufura iriya myenda nta kindi. Cyakoze. Genda ufate hari amafaranga urumva. Ujye ku muhanda ungurire ibintu by'imboga n'amagi unzanire mbatekere. Bakwigira. Genda ibintu kuko ntabwo uri kubyumva. Kiwe kuteka ibibundi ibyana byabaye bite? Umeze uterata umeze umutwe wakize baba bari kunkoresha akazi bakoze bahari. Abana ba hano mana yanjye barasuzugura ntibumva ariko bihorere bizashira.